turabasuhuje ndetse tubahaye ikaze abakunzi b'ibiganiro bya Nutrimed Plus bigaruka cyane ku buzima, ku mibereho ndetse no ku mirire cyane cyane. Muri kumwe nanjye nutritionist mfite Yesu Leah nk'ibisanzwe. Uyu munsi rero nk'uko twaganiriye ubushize ku bigendanye n'indwara zitandura ndetse n'ikigero biriho n'igipimo bimaze kugeraho, uyu munsi turashaka kurebera hamwe cyane cyane ibigendanye n'umubyibuho ukabije ndetse na diyabete. Ese kuba mfite umubyibuho ukabije bivuze ngo nitegeko ko ngomba kurwara diyabete? Ese ni igiki nakora kugira ngo ngabanye ibyago byanjye byo kurwara diyabete? Ubusanzwe rero indwara ya diyabete cyangwa se indwara yo kugira isukari nyinshi mu maraso ntago ikintu kiyitera mu by'ukuri kiragaragara ijana ku ijana, ntago wavuga ngo iterwa n'iki ngiki ijana ku ijana. Ariko ubushakashatsi bwerekana ko kuba umuntu afite umubyibuho ukabije bimushyira ku byago byo kuyirwara kuzamuka kugera ku rugero rwa 80 kugeza kuri 85% ku ijana. Urumva ko kimwe mu bishobora gutiza umurindi ko umuntu yagira diyabete nuko afite umubyibuho ukabije. Ubushakashatsi bwerekana yuko abantu bafite BMI cyangwa se Body Mass Index, ku bantu tubana cyane mumaze kubimenyera uburyo bayishaka, ariko turaje tubisubiremo, ku bantu bafite BMI iri hejuru ya 30, ubwo bari muri obesite, bari mu mubyibuho ukabije, bafite ibyago inshuro zikubye 80 ibyago byo kurwara diyabete kuruta abantu bafite BMI iri munsi ya 22. Iyo BMI tuyipima dute? Body Mass Index tuyipima dukurikije uburebure bw'umuntu n'ibiro bye. Nibyo bitwereka ngo umuntu afite ibiro byiza cyangwa se afite ibiro biri hejuru. Fata ibiro byawe, tufata urugero niba ufite ibiro 80, ugabanye uburebure bwawe ariko okare. Ubundi ni kilogram over meter squared. Ubwo ni ibiro byawe ukagabanya uburebure bwawe buri muri metero okare. Niba ufite metero wenda na 62, ukaba ufite ibiro 80, fata ibiro 80 ugabanye rimwe n'ibice 62, ukubye rimwe n'ibice 62 biri okare, biri entre parenthese. Cyangwa se ubanze ufate iyo rimwe n'ibice 62, ubwo ni uburebure bwawe buri muri metero, ubanze ubukube inkubwe ebyiri, wongeye ukubye rimwe n'ibice 62, ntago ari ugukuba kabiri. Umubare ubonye uwandika ahantu, noneho ufate bya biro byawe ubigabanye na wa mubare wabonye waturutse mu burebure bwawe buri squared, noneho umubare ubonye ni ukwereka body mass index yawe. Rero ku bantu bari hejuru ya 30, abo ngabo nibo tuvuga ngo bafite umubyibuho ukabije, bafite ibyago byo kuzarwara diyabete inshuro zikubye 80 kuruta abantu muri bubone BMI yanyu iri munsi ya 22. Bivuze ngo niba wisanzemo aho ngaho, ibyago byawe byo kurwara diyabete biri hejuru cyane. Ikindi ubushakashatsi bukerekana ko kuba ufite umubyibuho ukabije ni kimwe, ariko icya kabiri kigomba kukwereka niba uri mu byago byo kurwara diyabete ni umuzenguruko w'inda, ari wo ushobora kwestima ibinure ufite mu nda ku gice cyo ku nda. Kuko ibinure byo ku gice cyo ku nda bizatiza umurindi cyane kurwara iyi ndwara ya diyabete. Niba uri umugabo ugafata metero, aha ndayifite, metero y'abatayeri, iroroshye kuyibona ahantu hose, ni ya metero isanzwe. Niba uri umugabo ufashe iyi metero ukayizengurutsa ku nda, ugereranyije ku gipimo cyo ku mukondo, ukabona ufite santimetero zirenga 102, menya ngo ufite ibyago byinshi byo kurwara diyabete. Niba uri umugore nawe ugafata iyi metero ukayizengurutsa ku nda
igice cyo ku mukondo ukayizengurutsa neza utikanyaze ndetse utanakarekuye cyane ahubwo karyamye ku mubiri mu buryo busanzwe nka gutya ukabona ufite hejuru ya 88 menya nawe yuko ibyago byo kurwara diabete biri hejuru ubushakashatsi rero ni bwo bugaragaza yuko umuntu ufite umubyibuho ukabije kandi afite nibinure byinshi byo kunda azagira ibyago binini byo kurwara diabete kubera ko uduserire twa turimo ibinure byinshi hari chemicals cyangwa se ibinyabutabire tuzavubura bituma umubiri wacu utabasha kwakira umusemburo wa insulin ufasha mu kuringaniza isukari mu maraso hari ibiganiro byinshi twagiye dukora kuri diabete ariko muri makeya reka tuvuge ni gute ubundi ikibazo cy'isukari umuntu ajya kurwara diabete byagenze gute niba utarabibonye ibyo biganiro bigendanye n'imirire myiza ku muntu ufite diabete muri description urabonamo link zabyo ndetse bisobanura byimbitse uburwayi bwa diabete ariko muri makeya dufite organe bita pancreas ariyo ivubura umusemburo bita insuline. Insuline ikabishinzwe mu gutuma isukari yavuye mu byo twariye ikajya mu maraso ibyo twita blood sugar. Ya insuline ifasha ya sukari kuva mu maraso ahubwo ikabikwa. Ikabikwa mu maserire yo mu mikaya, mu mamiscre, iyindi ikabikwa mu mwijima. Iyo rero umuntu afite ikibazo cy'isukari cyangwa se cya diabete ni gihe wa musemburo wa insuline utakibasha gutuma umubiri we wakira cyangwa se ubika ya sukari ariko aha ngaha turi kuvuga cyane cyane kuri diabete y'ubwoko bwa kabiri ariyo cyane igendana n'umubyibuho ukabije iyo rero ufite icyo kibazo cya diabete y'ubwoko bwa kabiri cyane cyane bigendana no kugira icyo twita insulin resistance umubiri wawe ukagira resistance cyangwa se ukagira nko kwigaragambya kuri uwo musemburo isukari ikaba yari iri mu maraso itembera ariko umubiri wayibwira uti mubikwe muri aya maserire muri iyi mikaya cyangwa se mu mwijima isukari ntibashe kubikwa mbega umubiri ntubashe gutuma wa musemburo utuma isukari ibikwa noneho rero niho bazakubwira ngo isukari yo mu maraso yawe iri hejuru yanze kubikwa ahubwo yigumira mu maraso tubonye ko rero niba ufite umubyibuho ukabije kandi ukaba ufite ibinure byinshi byo kunda bivuze ngo ibyago byawe byo kurwara diabete biri ku rwego rwa 80% to 85%. Ikindi kandi hari ibimenyetso bya diabete abantu batajya bitaho kandi ari kimwe mu bintu bishobora gutuma ugomba gukanguka hakiri kare. Niba ubona uri gutakaza ibiro mu buryo butumvikana ukabona ibiro biri gutakara vuba vuba ni kimwe mu bimenyetso byerekana ko isukari yawe ishobora kuba itari ku murongo. Icya kabiri niba ugira inyota nyinshi idasobanutse ukumva urashaka kurya bya hato na hatoya inzara iza cyane kandi wagira iyo nzara nabwo ukumva ni inzara itihanganirwa ukumva ni inzara udashobora kuresista n'isaha n'imwe utaragira ikintu ushyira mu munda ikindi niba ushaka kujya kwihagarika mu buryo nabwo butangaje ukajyayo nonaho ugasubirayo ukongera ugasubirayo ukongera ugasubirayo nacyo ni ikimenyetso cy'uko isukari yawe ishobora kuba itari ku murongo gusa iyo imaze kurengerana bwo hazazamo gutangira kutabona umunaniro ukabije ndetse hazemo n'indwara nk'ama infection adakira ku bagore kuko isukari yabo ihora iri hejuru ndetse bigendana n'izindi ngaruka zishobora guterwa n'isukari iri hejuru ariho uzasanga umuntu bamuciye ingingo runaka yarwaye indwara z'amaso yarwaye izindi ndwara z'impyiko zuririye kuba isukari ye itari ku murongo mu gihe ubonye kimwe muri ibyo bimenyetso ipimisha ariko kandi tukiraho
ntago abantu bose bazahita bagira ibyo bimenyetso, kuko ibyo bimenyetso bishobora kuza bitinze cyane cyangwa se bikaza ugeze ahantu ugomba kwifashisha imiti kugira ngo babimanure. Ibyiza mu gihe ubashije kugera ku ivuriro rikwegereye, ni byiza yuko wipimisha. Kimwe mu bintu ugomba kwipimisha isukari irimo, ukamenya ngo mpagaze nte, atari uko urindiriye kugira ikimenyetso mu gihe ufite bya bindi bibiri twabonye. Nubwo diyabete idaterwa n'ibyo bibiri gusa cyangwa se idatizwa umurindi n'ibyo bibiri gusa, harimo n'uruhererekane rwo mu miryango, hakabamo abantu bagira stress nyinshi nabo bashobora kwibasirwa n'uburwayi bwa diyabete, hakabamo imirire itanoze, nubwo waba udafite umubyibuho ukabije ariko kurya nabi bikagushyira kuri risque yo kugira isukari iri hejuru, ndetse n'abantu badakora imyitozo ngororamubiri. Ibyo ni ibintu bishobora guteza byose umurindi kugira indwara ya diyabete. Inkuru nziza ariko, inkuru nziza ni uko mu kugabanya ibiro byawe, niyo wagabanyaho gato cyane, 5% kugera ku 10% by'ibiro wari usanganywe. Dufate urugero, niba wari ufite ibiro 100, gukuraho 10% bivuze ngo ni ukuraho ibiro 10 byonyine, bigabanya ibyago byo kurwara diyabete ku rugero rwa 50%. Uri kumva ko intambwe ntoya watera hari ikintu kinini ikora. Ikindi kandi, ntago bizakugabanyiriza ibyago byo kurwara diyabete, bizakugabanyiriza n'ibyago byo kurwara za ndwara zifata umutima, guturika kw'imitsi, ndetse n'amakanseri amwe n'amwe ashobora kugendana n'umubyibuho ukabije. Ariko ushobora kwibaza ngo se uwo mubyibuho ukabije nzawirinda ne, nzawurwanya nte kugira ngo iyo diyabete ndetse n'izo ndwara zindi zitamfata. Hari ibiganiro byinshi twagiye dukora ku bigendanye no kugabanya ibiro, ku bigendanye n'uburyo ukwiriye kwitwara, ku bigendanye no kwirinda ibinure byinshi byo kunda. Byose ndabishyira muri description urebe. Hari ibigendanye ibiryo ukwiriye kwirinda kugira ngo utagira ibinure byinshi byo kunda, ariko aho ngaho twavugamo nk'ibiryo birimo amasukari menshi, ikoreshwa ry'inzoga riri hejuru, kudakora imyitozo ngororamubiri, ndetse n'ibindi. Ikindi uzabona ko ufite diyabete ariko ntayiteho, ntiyite ku biro bye, ntiyite ku mirire ye, buri nyuma y'imyaka 2 uzasanga bamuhinduriye umuti, bamwongeye uwundi. Yavuye ku miti umwe, yagiye ku miti 2, yavuye ku kinini kimwe, bamuzamuriye doze. Gutyo gutyo bikazagenda bigira ibindi bintu byangiza, impyiko zangirika, umwijima wangirika, ndetse n'ubuzima bwe bugenda burushaho kuba bubi. Ariko kuwamenya ko afite iyi ndwara, akitwara neza, akagabanya ibiro, akamenya ibyo akwiriye kurya n'ibyo akwiriye kwirinda, we azirinda yuko ya miti baguma bayongera, ahubwo usange batangiye kugenda bamugabanyiriza. Turabafite benshi baza bari bageze ku rugero rwo kwitera inshinge, ariko hamwe n'imirire, hamwe no kugabanya ibiro kuba bifite, bakagenda ibipimo bigenda bigabanuka bijya ku murongo, muganga we umukurikirana nawe akagenda amugabanyiriza imiti bitewe n'uko ibipimo ari kubona ko ni ibipimo byiza bimeze neza. Icyo gihe bizarinda impyiko ze, bizarinda umwijima we, bizarinda amaso ye kuba yakwangirika bitewe n'isukari itari ku murongo. Nibyo rero twari twabahitiyemo uyu munsi. Ariko ukeneye ubufasha bw'umwihariko cyane cyane ku bamaze kurwara ndetse n'abafite umubyibuho ukabije, mushobora kudusanga Kimironko muri kabine itanga ubujyanama ku mirire bita Nutrimed Plus. Mwazaza tukabafasha, ni Kimironko hafi na Simba Supermarket. Mwari kumwe nanjye, mfite Yesu Leah, naho ubutaha.